Estheti niyo yonyine ifite uburyo bwiza cyane yakurangira ahantu hakuri inzu nziza wigurira ikwiranye n'agaciro k'amafaranga yawe, amazu atandukanye wayabona, ibibanza byiza cyane, amafamu atandukanye, ahantu heza ho gusohokera wahigurira ku mafaranga yawe unyuze kuri Kiza Riyo Estheti. Kiza Riyo Estheti niyo yonyine ishobora kukurangira uburyo wakwibonera imodoka. Niba ushaka kugura imodoka wayibona, ndetse ushobora no kubona moto. Ibikoresho bitandukanye wabibona hano kuri Kiza Riyo Estheti, intebe nziza zo mu nzu n'ibindi bikoresho byiza byo mu nzu, amafrigo n'ibindi bitandukanye biba mu ngo z'abantu. Ikindi kandi twabazaniye serivisi nziza yo kwamamaza ibicuruzwa byawe, ibikorwa byawe bitandukanye. Nyura kuri Kiza Riyo Estheti, umufatanyabikorwa wizewe, tukwamamarize ku giciro gito utasanga ahandi. Ubu ni ku marembo, ni umuhanda uza ku nzu, ni ku marembo. Abaturanyi ngabo urababona ngo turinjiye imbuga twakingiye, ubona ko hari n'imodoka nk'eshatu n'akajaride, akaba kajyamukaga no mu gikari. Aha ni mu ibaraza, urabona ko hakoze, parafo yayo mu ibaraza hanze nayo urayibona. Tugakomeza mu gikari, uzayibona ko irangiye, ikoze amasuku, tuyobora masita, irangi ryiza. Mu gikari naho urabona ko hisanzuye, anegisi zo mu gikari ngizi, amazi n'umuriro birimo. Mu gikari urabona ko ari ahantu hanini cyane, mu gikari ni hanini. Inzu nziza cyane, nta negisi yo hanze. Inzu nziza ikomeye, yubakishije amatafari ahiye. Nuko byose bikoze. Aha turi kwinjira mu ibaraza, sara yayo urayibona ko ikoze, sara nini cyane, dubure amatara urayabona, n'akarisaro nini ry'ibintu byose. Sara amanje urabona ko nayo ijya kungana na saro ya kade kuri sara amanje. Samanje uribona n'umuryango ujya mu byumba biri hano hirya, n'umuryango ujya muri kuzine, nyuma ukaba undi muryango ujya mu bindi byumba. Ubona ko ari inzu ikeye imeze neza, inzu yubatse mu buryo bukomeye. Kiza Riyo Estheti ku bufatanye na Inyumba Afia. Aho ni ho honyine mu Rwanda, muri Afurika y'Iburasirazuba, Afurika yose no ku isi yose, niho uzasanga imitungo yimukanwa, imitungo itimukanwa, ibibanza, amazu n'ibindi bijyanye nabyo, ndetse n'amamodoka, amamoto. Didira TV Show bakwigisha ikoranabuhanga ryose rijyanye na telefone, amapassword, ama computer, ndetse bakakwigisha ibyerekeranye na interinete n'ubundi buryo bwose wakorana n'ama application agenda yaduka. Ibyo byose ni kuri Didira TV Show. Ibyiza byinshi biriho n'ibizaza ni kuri Kiza Riyo Estheti.